Sineje bundi navuye ku mfumu mu Ruhango. Ejo bundi yaguye anjanye Nyamirambo. Yego. Angurira inkweto, angurira imyenda, ariko mu bintu byose yanguriye. Ana kimwe nsigara. Inkweto yanguriye. Ninda yayitwaye. Sidayo rwose sinayibura nanjye ubwanjye nubwo naripimisha nta kizere nifite. Komaze guhura n'abakobwa benshi barwaye sida kandi harumba ndi kumwe nawe ku buriri akanywa n'ibinini rwose abifite aho ku musego ndi kureba so nta kizere nifitiye ndamwese ndanabibasabye imbere y'iyi kamera abahunda mwese ebana nindamuka mfuye ebana muzagura abantu inzoga binywere basinde ariko ntimuzasambane. Ni 10 to 10 TV Arunabi na Jaja Mukamezi wakamejeje udasimburwa ubizi kandi ubishoboye tubahaye ikaze kandi turizera ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange. Uyu munsi turi kumwe na Yaka Mwana. Yaka bikwaye meze neza cyane kandi ishimye cyane kongera guhura na Jaja kuko muheruka kuri ya gutije show. Jaja wari umukumbuye? Jaja nari mukumbuye rwose muheruka kuri ya TV show mwaka ushize nari maze igihe namubona ariko ndishimye kongera guhura na Jaja like my sister. Uyu munsi yakamwa na twamwakiriye yambaye urukweto. Niba ari Vewiti, niba ari Vigo, niba ari Land Cruiser, niba ari Range Rover. Ari butubwire gusa yakamwa narasa neza banza agafaranga kari kuboneka mabuja faranga ari kuboneka muri iyi minsi. Wambabare ko ndi mu kiganiro wa muhungu. Ndi muri interview mbabare gaturugusa. Kayaka. Inkweto wambaye ni bwoko ki? Inkweto rero. Inkweto yaturutse mu Norvege. Nago beshe? Urabona zino modoka ziri kuza zo mu bwoko bwa Brabus. Brabus urabona na ifite amapine nka ya modoka rwose. Iyi ni twibandi. Nahise nyitarumena amabuye. No mu mabuye hose iragenda. Ubu ngubu nta bintu byo guhirima, nta bintu byo kugwa. Ifite amapine ni OG, ni Brabus original. None si inkweto yavuye Norvege binyuze mu zihe nzira, bigenze gute, tubwire. Ni ukuvuga iyi nkweto, ni umuvandimwe wayinyoherereje. Ni umwana twabanye Musanze, ndi umukozi w'iwabo. Ubwo rero yarayohereje aravuga ati "Yaka, ufite agakweto wambare." Umuvandimwe nari umukozi w'iwabo, ndi umukozi wo mu rugo. Nyina aza kurwara arapfa, ninjye wari umurwaje mu rugo. Umwana aza kugira amahirwe yiga neza kubera amashuri ye bamwohereza kwiga niba Norvege. Niwe wanyoherereje iyi kecero ngo niyo mu bwoko bwa Brabus. Ni nka ya Brabus ya Bruce Melody muri make. Niyo rwose. None se Yaka, abantu ntabwo bakwemera ko wabaye umukozi wo mu rugo. Cyari bimeze gute icyo gihe kumva ngo yakamwa nawe umukozi wo mu rugo? Iyo story nagira ngo iduciyeho gatoya, ndakeka byari imbere yuko ahari ujya mu nkambi igicumbi cyangwa nyuma yaho gatoya nago mbizi. Mbere ni ukuvuga ngiye nabaye nkiva mu kigo cy'imfubyi, ko nabaye mu kigo cy'imfubyi ku Nyundo, mvuyemo naniranye baranyirukana njya gushakisha ubuzima. Ngeze Musanze rero 2006, ubu umukozi wo mu rugo, mpembwa icyatanu ku kwezi. Icyatanu ku kwezi yari menshi. Icyo gihe urumva barangaburiraga bamfite nk'umwana mu rugo, kwari nakoraga nta kazi kenshi kari kavunanye. Mu by'ukuri uretse guteka gusa nkatekera abana birirwagaho ngaho, nta kazi kari gari gakomeye uretse gukoropa gusa no guteka, nta kindi cyari yari kivunanye. Ngahembwa icyatanu cyanjye ku kwezi. Ubwo se icyatanu havagamo agacupa? Ngo icyo gihe nari natangira kunywa agacupa cyane, ariko nibwo nari nkibitangira. Nanywaga kamwe nkahita numva meze neza nkakomeza akazi kanjye. Kamwe mu kwezi kose pe, kumva ni fresh. Nari nkiri umwana nanjye icyo gihe, nari naratangira kugwa kunywa ibikaze nk'iki gihe. Ndumva byari byiza cyane. Yaka, mu minsi yashize twaganiriye na mbeba y'inzungu ngira ngo uramuzi mwakoranye muri projet za Asia Mutoni ariwe mabuja wawe, atubwira ko muri ibi bintu bya sinema cyangwa kuri social media habaho ibintu by'amarozi ndetse no kuba abantu bamwe na bamwe batambwa ikuzimu kugira ngo ababakoresha batere imbere.
ibyo bintu koko ngo umuntu bimaze migihe biba inzugaje bigusangamo ibyo nuko koko birahari warabibonye uje ubyumvaho bimeze bite ibyo bintu rwose ngiye nago nabi nago nabiyemeza kabisa ibintu by'amaruzi rwose nago nabyo ndabona muri sinema nyarwanda uretse kunza icyo gusa muri sinema nyarwanda bamwishyari cyane cyane abanyamakuru b'abayutsubase bubakirana ishyari rwose cyo nagihamya ariko iby'amaruzi ibyo nabyo nzi rwose niba binabaho rwose nge nabyo ndame hago sewe umuntu yari akubwira ko haba barakuroze cyangwa ko warozwe wenda bitewe nuko akenshi hari kugaragara agacupa wenda kabaye kenshi ubundi kumwe n'indaya byagenze nyirukuntu bitari kwiza ntago iriya myitwarire abantu bajya bakeka ko yaba ari amurozi hariya kamubana yaba yarahuye nayo cyangwa niko yimereye uke ngewe ni ibintu ntaragera no muri sinema nyarwanda nahoraga nisindiye ngewe n'abanzi baranzi abo twabanye mu nkambi ya Gihembe nge nahoraga nasinze rwose nayagaye ntabwo ari ukuvuga ngo ibingibi byo gusinda ngo mbisanze muri sinema nyarwanda niko nari meze no mu buzima busanzwe none se yakabwo ntabwo byaba ari amaruzi kuko urumva niba warahereye kera usinda n'ubu ngubu akaba ariko bimeze dore rwose n'agacupa wenda imyaka irabikwemerera wowe ntabwo ujya ubona ari byinshi cyane ku buryo uvuga utahari ibi bintu njya nifuza kubivamo ariko umutima ukangukananira kwifuza kubivamo njya mbyifuza ariko byarananiye niba ari amaruzi niba wenda ari byo kwa basogokuru wenda ari karande nibyo ntazi neje buri navuye ku mupfumu mu Ruhango ngiye kwivuza yo zanyabingi niba ari zo kwa basogokuru niba ari byo kwa bande simbizi ariko urangiye nifuza kubivamo bikananira gusa urangiye kwivuza nyabingi z'ikiyaka z'inzoga kwivuza inyatsi inyatsi kwa kuni ngera ku mahirwe ya nyuma akancika naba ngiye kurira nk'indege nerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusubira hasi nabona amafaranga nk'ibihumbi 200 nkayamucupa nkayamara niguremo n'ipantaro y'ibihumbi 10 so nibyo nari ngiye kwifuza mu Ruhango nabonanye n'umuganga nuko nibagiwe izi n'umupfumu niba n'abavuzi ba Gihanga n'umupfumu yarabimbwe wakubaza amazina ye gusa amazina yawe n'ay'ababyeyi ubundi ukigendera wowe akazaguha igisubizo none si byo nabigiye mu byizeye akarumva ugiye kwivuza inyatsi ariko nk'iyo wenda mu cyumba ushobora kwenda kunywa wenda nk'amacupa nka 15 cyangwa akaba yarenga si bibaho yarambwiye ati niba wenda yakabonaga nk'ibihumbi 100 ukayanywera yose ukayamara ngiyewe ntabwo ndagukura ku nzoga ariko uzajya unywa amacupa 3 utahe iby'indaya se iby'indaya urumva nabyo birimo kuko ngewe iyo nanyweye icupa nibwo mpita nimagine indaya utanyweye icupa nta ndaya utekereza utubwize ukuri pe ntabwo ari cyane nk'iyo nanyweye icupa kuko iyo nanyweye icupa mfatira icyemezo ariko iyo nanyweye icupa nshobora gukadira nkavuga ati ariko biriya bintu ngiyemo ni ugutakaza amafaranga kandi apfuye ubusa ariko iyo nanyweye inzoga ntabwo njye nsubiza amaso inyuma mfatira icyemezo mfashe icyemezo ubwo nuko n'abanzi baranze uzabaze na siya asi iyo nanyweye icupa nkambwira uyu munsi ntabwo ndashuti iyo nanze ubwo mba nanze ukumva ibyo ngibyo hadakenewe imbaraga ziruta iz'abapfumu ahubwo hakenewe imbaraga z'ubahanze abapfumu ndi kuvuga Imana oya bari abapfumu nabo barakora ko hari imihango umupfumu aramwe ngo hari imihango banyuramo niba basenga satani simbizi ngo hari ukuntu bajya mu mihango yabo ntutekereze umuntu uba mu Ruhango akavura umuntu uri muri Amerika akavura umuntu uri mu Bufaransa kumubaza gusa amazina ye nanyi akamuvura kandi ari hano si urumva uwo muntu atameze nk'Imana ashaka yanakwica noneho utekereze yarambwiye ati ngewe hari umutipe wamubwiye ati bamwibye moto arambwira ati ariko kuki bababonerana ngo uzi ko ngewe naraza n'ikintu hari ntihagire n'ugikoraho we none mwagize nk'umuntu ko akunda abajura biba ukagira wambwira ati ngewe umuntu yanyibye muri apfashe iki kwa mu amafaranga
ibantu umuntu akuzanira cyakintu cyawe n'ukuvuga we amuteza ibindi bi paka cyakintu yakwibye kize ko yansobanuri urumva umuntu adakaze nkaba nuba mama batabyara eh mama batabyara araba mama benshi bagizwe batabyara eh arabavura abagabo se abagabo bakundi ndaya kurusha abagore babo arabavura eh arabavura bokawe nyine ni bya bindi nyine niba ari bibi bara ari biruzi cyangwa se niba ari ari nyabingi ibyo bintu ngo arabivura ngo ihembe cyangwa se ukaba guteze nk'ibiruzi yego ibyo bintu arabivura kabisa nge navuyeho neme ugeze none hano kurira hari mwimu na nyamaswa nimwe dafite uruhumu muri byo bitarubye ahonye mizihe harimo ingwe harimo amahembe harimo ibintu byinshi nawe ugezemo nagezemo ngira ubwoba nangira gusubira inyuma none se yaka wenda uri gusoma kuri byere yawe ntago twabikubuza nago byaguterwa ko waragiye mu bapfumu ukumva ko ahubwo za karande ziwanyu zigiye kuzaho indi myuka mibi wava naho hano mu gihe waba utakize noneho inyatsi indaya n'inzoga bikaba byakwikuba kabiri cyangwa gatatu cyangwa gatanu ura mugabo ukuntu nabibonye ndikubona ashora kuba yaranamvu yabona uko naramuhamagara sinzi niba naramuhamagara ukavugana nawe yaka uretse gatoya uruko gusinda ryare kugira ngo twumve ko yakuvuye uyu munsi turi kwa gatatu meruka uyu munsi ni kwa gatatu mbo meruka gusinda mu cyumweru gishize nko kwa kabiri gutyo ubwo indaya yo ndaye n'uyu munsi nararanye nayo rwose yakanagura akira kweri yakanone sinago gira ubwoba ko ibintu byawe bizagushiraho nk'inkwe tuyavuye Norvege umva bategeye indege iraza barede duwana bagira gute ikugeraho nakubwira ko ngiye mfite inyatsi ejo bundi yaguyanjyanye Nyamirambo yego angurira inkweto angurira imyenda ariko mu bintu byose yanguriye nta kimwe nsigara byagiye he naragurishije ntago njya mbishya mvugisha ukuri waguze amafaranga se tuyanguriye ni ndaya yitwaye kandi iyo ndaya ntago yayinyibye ni njye wayihereye none se yaka turukamo nyinkwe tuyaguyanguriye ibihumbi itara wishyira ubwo si iyo ndaya wari wikuye he ni ndaya yo muri karite ya ndaya bitanu ushyiraho inkweto y'ibihumbi mirongo ine umuvandimwe yari yakuguriye none se yaka ntabwo ibyo bintu uzagutanya n'abantu bagukunda bagufasha abavandimwe maze kunga kuri izi social media bikaba byakugiraho ingaruka ku buryo ki uzisanga noneho wongeye kuba nyakamwe wenda waba n'amafaranga y'izo nzoga ukaba wagira uhungabana wenda ugatanya niba ibintu byaranyanze niba wenda ari ayo marozi niba ari ibintu abantu banteje kuko n'uwo muganga yaravuze ati ushobora kuba hari ahantu wanyuze ngo nabyo azabireba abantu bakaguteza ibintu bakaguteza ibintu rumba rero niba wenda ari ibintu banteje ariko nawe ufite icyo kibazo ariko nawe hari ibyo ugira mu ruhare nawe hari ibyo ugira mu ruhare wenda nase byabura nanye kiramo imbaraga nke yarantu kiramo imbaraga nke kwa kundi njya mu ndaya ehe numva yuko niba n'amafaranga mfite yo kwiha ngomba gukuramo inkweto kayisigarana cyangwa afite telefone ngakuramo sim card nkayihereza urumva nanjye ubwanjye ndi ikibazo yego none uwakujyana mu masengesho y'iminsi nk'irindwi ugahinduka ukaba wabatizwa muri aya mazi menshi ari imbere yacu ntabwo byo byagufasha impamvu rero nakiyumva ibintu by'amasengesho abapasiteri basigaye ari abanyabyaha kurusha abo bayobora abapadiri basigaye bafite abana ku ngufu murabizi birirwa bivugwa ku maradiyo rero kugira ngo umuntu ajye kunsegera ari kunsiga ibyaha bye ashuranyigira mu bapfumu n'abapasiteri bahari aho kugira ngo ngo umuntu ansenge najya mu bapfumu kuko abapasiteri b'iki gihe abapadiri b'iki gihe bake bose bigira ngo ni abakozi b'imana basigaye bakora ibyaha birenze ibyacu twe tugaragara ku karubanda ubu wagushyira wenda w'umwapotire runaka reka twe kuvuga amazina bimazemo igihe wavuye murenge cyangwa bizwi abantu b'umurenge gusenga ni ibintu byabo kari ubuzima bwabo kugira ngo ibyo bintu urabizi ntago wamwemera
Nta muntu nemera. Nta muntu nemera nemera Imana imwe gusa. None se ubwo wemereye Imana kandi ujya kuragusa. Wemereye umuntu ngo azigusenga. Nanjye nzi gusenga. Nta muntu nemera rwose. Yakabwo reka gusenga ryari. Tutabeshye. Yewe na mu gitondo nasenze mbere yo kumva mu buriri. Lakini uri kumwe n'indaya yaka. Generalenye n'indaya. Ariko nyimara gutandukana nayo kuko twavuyeho twari turi saa 11. Nyigiri wanjye naryamyeho gatoya. Nyaguruka na essence. Ubwo se wasenze uvuga ngo iki? Nasenze mvuga ati Mana umbabarire iki cyaha nkuzi. Nararanye n'indaya ariko kimbabarireho. Ni umubiri watunaniye Mana umbabarize. Oya njye Imana nyibwiza ukuri njye ubona koze icyamba nzi ko ngikoze nkayibwiza ukuri nayibwira Mana umbabarire nagikoze rwose ariko umbabarire nari naniwe kwihangana. Yaka mfite amakuru ko mu minsi iri imbere ya vuba nyuma yaho ubonye inkweto ivuye Norvege ije mu ndege nawe uri bwurira indege kandi amakuru mfite nayo kuri bujye mu bihugu by'Abarabu kandi mu bihugu by'Abarabu agacupa ni kemewe. Shaka kudiye kuri ayo makuru twiganire bimeze bite? Oya ni ukuvuga ngo ngewe ntabwo nzajya mu bihugu by'Abarabu. Nzajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nzajya muri Leta bita Kansas. Uzajyayo ryari? N'ubu turi kuvugana ngewe ndi Umunyamerika. Reka ni izina ry'Imana. Na buri mezi atatu Leta nzajyamo muri Amerika bahora bamamagaza ati si umuntu ameze ati umuntu ameze ati ibipimo byemeze mbite ngo azi. Ko ubu mbamaze imyaka itatu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo nazize nanywe agacupa mu Rwanda n'abadokiteri bari bari kudupima tugiye kugenda. Bahita bahagarika dosiye yanjye. Ubu bampima buri mezi atatu. Buri mwaka iyo ngize mu esheke wenda y'amezi atatu rimwe dusisubira hasi. Atanu gutangira undi mwaka. Ariko ubu mvuye ejo bundi n'ejo none nari ndi nahamagaye na zije ndamubwira ndi muri medical check. Barambwiye ati mu kwa kane no mu kwa karindwi niba correct ubu uzategereza rendezvous yo guflying gufata indege. Mbere yaho se n'ahandi uzabanza guca byo kwishimisha kugira ngo wenda n'abakunzi bawe baguhe uwo mwaka mushya cyangwa ubwo bunani cyangwa iyo pasika cyangwa iyo severant. Bo ni ukuvuga ngo niba wenda uyu munsi for example ni kwa gatatu niba wenda nzagenda ku wa mbere iyo minsi iri hagati nakwishimana n'inshuti zanjye turi bari kunsezeraho turi gusezeranaho ubundi kwa mbere bakamerekeza ku airport ngacomoka. Ntabwo birenze bihari. None se yaka wumva umunsi wakandije ibirenge byawe muri Amerika ukavuga uti ndashyitse ikintu cya mbere uzakora uwo munsi ukibona uvuga uti wenda welcome to America cyangwa bakubwira ati bienvenue a Etazi. Oya hari n'amafaranga baduha yitwa welcome urakaza neza. Ayo mafaranga nzabanza noherereze ujaje sandurare nawe ngo ukubiteho sandurare yago nzamuha igihumbi zaterwa nawe bazamu. Dufata urugero baguhaye wenda ibihumbi icumi bya welcome umunsi ageze muri Amerika jaja umwemereye $100. Njyewe se nkane cyangwa 20 kubera ko aribwo twabona na wowe n'agafanta nzabe n'agafanta nzakubita $20 $20 se bihumbi veni se harimo agafanta ese wowe bwa mbere wambasa pe nabundi jaja we kubera ko jaja we yanunze kamera igihe kirekire jaja we cyakora namukubita ngahera ni ijana ni ijana. Yagucya kure nakwemeza ngo mukubita $300 mu mafaranga ya welcome nkigera United States. Ayo wasigarana rero? Ayo nasigarana nayakoresha kuko muri Amerika ibiryo biba bihari kira kitu. Nkibona akazi ngatangira noneho nkajya mbuherereza buri kwezi. Amerika habaye indaya z'abazungu n'inzoga zitari nyine z'inyamerika. Ibyo bintu uzabishobora cyangwa nugerayo uzabireka? Ngewe nkigera muri Amerika nzashaka umukobwa w'umunyafurika cyangwa se ngaruki nanze mushakina abona ashaka umuzungukazi. Ngewe ndashaka umunyafurika yaba uwo tuzahura yaravuye muri Zimbabwe
yaba yaravuye muri Nigeria abazaba yaravuye hose nituriya mu kampani tukuzuzanya zahita nibanira napfa kuba ari umunyafurika gusa bivuze ko yakamubona umunsi yakandagije ikirenge muri Amerika yifuza kuzashaka cyangwa kugira famiye ngomba kubona famiye hariya kuko nzaba ndi gukora nzahurira n'abandi bakobwa mu makampani atandukanye ngomba guhita nshaka hariya kabisa y'umutegisite ubona imyitwarire yawe n'ukuntu umeze inshingano z'abagabo wazibasha mbo bitewe n'amategeko ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nzabikora kuko muri Amerika bakurikiza amategeko ntabwo ari bya bindi ngo urifata uko wishakiye hari amabwiriza kuko twe twarabyize muri Cultural Orientation for United States njye nize imico yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko mbere yuko tujya kuri medical check barabanza bakatwigisha imico yo muri Amerika bivuga ngo muri Amerika ni ukugendera ku mabwiriza gutwara imodoka wasinze ni ibihano gukubita umwana bwo era ni ibihano bya danje ibyo ni ibintu abaho hari amabwiriza menshi batwigishije mbese ibintu gahunda ugomba gukurikiza zo muri Amerika hari amategeko arenze muravuga ngo mu Rwanda ngo hari amategeko muri Amerika ho ni danje noneho kuba umu homeless wari washobora ukaba imbobo ya hano mu Rwanda imbobo ya hariya muri Amerika yo ngo ibifite ibibazo birenze imvura nk'uko ugiye kugwa gutya nta n'ahantu wemerewe kujya kuga ngo nta n'umuntu wanakugamisha hagize ukugamisha nawe bahita bamukubita ubu homeless urumva izuba rikava uri hanze baranakaringiti kawe kubitana n'umuntu yakobora akaguhereza idorari rimwe iba nukurirwa uzerera mbese yego ese amakuru ya Gatsiri mwana wa mama Gatsiri buno yavuye Kansas asigaye aba Texas aturanye na Mucumante Aline yego yaragafashe asigaye afite na studio Texas umva nawe uzagera rwose nta nakimwe ubu Rwanda asanga abavandi asanga y'umucomante harimo Gatsiri ni benshi cyane hari n'abandi batazwi kuri social media b'abavandi ko nabo bwe United States na leta nimwe wageramo ngo ubure mu muntu w'impunzi waturutse wacu gihembe yego nkambi ibyumba gihembe kamp none se yaka Michigan niho ni impunzi gusa niba Michigan Texas Arizona twaragafashe none se yakaye imirimo yamaze kuboneka ku buryo ki rwose gacupa nugere uzakagabanya ibintu bikagenda neza tukakubona warabyibushye umeze neza ufite ibigango ibyo nigira ahangaha ni ibyanganye ariko ningera hariya guhitaminduka nkajya kuri sisiteme nk'abandi ibyifi yikora mu mazi ibyo yikora mu mavuta niko bimeze hariya nzajya ku murongo abandi Yaka hari akantu abantu bajya bavuga ko iyo umuntu asambanye kenshi inzoga zikaba nyinshi sibyo no gusara yasara iyo ko no kubura urubyaro yarubura ubu ngubu utekereje maka kanya bakobwa bose maze guhura kuva mu wenda mu myaka n'itatu ishize si barenga ijana ntabwo bagiramo bagiramo kuri bangana 24 nya ku mvanzimu n'abagore batagira abagabo n'abakobwa baravanye uvuga abantu nahuye nabo nyine kuri none se yakaba ibintu uba wigira ntabwo ujya utinya kuba warwara sida yo rwose sinayibura nanjye ubwanjye nubwo naripimisha nta kizere nifite ko maze guhura n'abakobwa benshi barwaye sida kandi harumva ndi kumwe nawe ku buriri akanywa n'ibinini rwose abifite aho ku musego ndi kure so nta kizere nifitiye kuki bitagutera guhinduka ngo wumve ko yakamwa noneho reka ndekeraho ngaha kino kwipimisha ndebe nimba ndi na muzima nisanga ndi muzima mfata ingamba nshyashya ninasanga nari muzima nabwo mfata izindi ngamba njyewe ntabwo ninyurupfu kuko nabizi ko nzapfa ngenza abantu benshi bishwe na sida nkiyumva nk'umubihumbi 2 z'abantu benshi bana bari aba bosi bana bafite amafaranga bishwe na sida njye rero ntabwo ninye sida njye manuka kizemba kubera ko ninye sida ahubwo ninye umutezi ninye biriya birwara bindi nka zamburugu ibintu by'imitezi naho sida rwose nta kibazo intengera
none se yaka ubwo abakunzi bawe nago bazavuga ko uwiyishe ataririrwa urumva ubikora nkana nje cyo nakubwira cyo to die ehe upfa n'ugupfa yupfuye ubupfuye biba biranye none se nimpfa nzapfa muzarira iminsi ibiri ngo kayaka kapfuye muhite munyibagirwa ubuse ko Jay Polo twagiye kumushyingura ejo bundi yego ntago mwavuye hari rusoro mugahita mwikomereza akazi ariko hari ugupfa wa hari ugupfa wanduranyije byumva no gupfusiza inkuru nziza musozi nk'ubu wasanga wenda muri zo ndaya hari yavuze ati yakanajya muri Amerika nzamushyira umwana birashoboka ko zaba zihari oya ahubwo inkuru nziza wenda ushatse kuvuga wenda mpfuye hari umuntu nahemukiye hano ku isi cyangwa se hari umuntu nagiriye nabi nta kuvangwa na mwagabigeri kunarongoraga indaya aho nta kibazo kirimo kuko ni ibintu bikorwa n'abantu bose vuga inkuru nziza nzaba nsize ku isi narabasekeje nabaye umusitari ndabasetsa ndabaryohereza so nimpfa nzapfa nk'abandi bose nese umusitari usambana iyo upfuye abantu nkakura Jay Polo yapfuye kuri yego wabonye kuri abantu bamuherekeje rusoro abantu bari kurira ngo numwana mwiza twese turi kumuvuga neza uriya nijuru azari bunu ubundi iyo uvugwa ku isi nabi hari umuntu upfa yego abantu bakavuga ati yari umugome yari yaratuzengereje cyahoraga kiki ibintu nyibyo bakuvuga nabi yego abantu nijuru naryo ubuntu ariko iyo upfuye abantu bakarira nka kuri kwa Jay abantu bakababara babonye ukuntu twagiye twese cyane kubera ari umujama wacu twese tumukunda no mu ijuru ubukundo yakundwa ku isi no mu ijuru ubukundo iyo wangwa hano ku isi no mu ijuru nago wakunda none wisuzumye mu isi urakunzwe cyangwa n'upfa tuzareba ngo cya cyara tuzengereje njye mu isi ndakunzwe cyane nawe nyuze hose n'abana bose ngo ngo dore yaka yaka mwana njye ndakunzwe ku isi bura no mu ijuru barankunda seriously ariko mu ijuru ntacu pari bayi mu ijuru ibyo nzahasanga nzafata ibyo nta kibazo igicupa by'ubwo nta n'impamvu mfite ngiye kujya mu ijuru nicaga sinzagiye nta nagiye nta n'icyo byarwarangiye none se nzagendana n'abandi aho bazanyura ukurikije wenda uko abasitari bamaze iminsi wenda bitaba imana byagenze byabo inkuru zagiye zibavugwaho urabyumva ko bagiye baherekezwa abantu ari uruvunganzoka n'ibindi byinshi bitandukanye wowe iyo utekereza uko uzashyingurwa maze iminsi mbona agafaranga avuga ko umunsi yapfuye abantu batazarira ko bazishima kadashaka ko abantu bazazana ngo imva indabo kumva ye n'ibindi bitandukanye wowe ku bwawe ubitekereza ute umunsi wapfuye njyewe umunsi napfuye rero ko nazaba marisi nyine mwe muzaba sinzi ko muzaba uyu munsi yakamuhana wibana si wibana yakamuhana wenda ufite abavandimwe bari USA wenda azasanga cyangwa atazasanga yakamuhana ufite abantu benshi bamukunze muri Gatarina bamukunze kwa Decat n'ahandi hatandukanye yakamuhana ufite abantu b'inshuti ze yakuye kwa Yago kwa Jaja kuri Ten TV n'ahandi hatandukanye umunsi yapfuye we ukaba bitekereza abantu bazitware gute cyangwa bazamushyingure gute bazamurekeze gute bo njyewe nimpfa rero ibana abantu bazaza n'inzoga abantu binywere rwose abantu binywere byeri kabisa ngo nanubwo bazasambana kuko hari ibintu bitatu bikuranga yaka hari icupa hari ukudusetsa hari n'uburaya n'inyatsi yangira ngo bazungu bazasambane ariko abantu bazanywe rwose bashira inyo ndese urumva nda mwese ndanabibasabye imbere y'ikamera abahunda mwese ebana ninda mukamfuye ebana muzagura abantu inzoga binywere basinde ariko ntimuzasambane ndese urumva uwo mwuka uzabukuri muri kukuvamo umuntu uzaba uri kubungera utazagira abufata batafasha imana cyangwa nabo bari ku mbizi njye sinzi uko bizagenda kora ngo uzabamare ariko nicyo cyifuzo cyanjye bazagura abantu icyo kunywa igihe abantu binywere kuko nzaba nagiye nta n'izo nzanywaho abandi muzasigare muzima yego yaka dusoza hari abantu babazwa n'ukuntu witwara babona wenda yabonye abantu bamufasha kugufasha kubona amafaranga kugurirwa imyenda kugira ngo yaguhe n'umwaka mushya byumva
ejo bundi ukagaragara yaka bya bintu byagiye sibyo ubundi nabwo uko nyakugaragara nubundi uko wari umeze mu minsi yashize byumva umva tutagiye kure rero ngiye nabyisimangayitse nabyo narabwiye icyo nsigaje mu rupfu gusa so ibyo nago bimba wenda gukora ko mbishaka ariko wenda kwambara neza ni byiza ariko ibi byose ni byisi yupfuye urabisiga so nanjye nikose wenda kubura abami ibintu bikagenda gutyo ariko nanjye ntago ari nge mumbabarire basi ligende ngayo nguko rero ibya yakamuwa natwe turi kumwe